buriya mu marimbi aho abantu bashyingura habera imihango itandukanye cyane ishobora no kurengera ikaza kugwa mu mbago zo kubangikanya Imana subhanahu wa ta'ala. Ndetse buriya ibangikanya Imana rijya gutangira muri isi ryatangiriye ku bantu bitabye Imana. Hari n'abantu bajya hariya ku marimbi bakajya gukorera ibikorwa binateye isoni ibindi. Harimo abajya kwiyuhagirirayo bababwiye ngo nujya kwiyuhagira mu marimbi ngo wenda uzabona ibi n'ibi. Ibyo ni ukubangikanya Imana subhanahu wa ta'ala. الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله الذي أرسل رسوله بالحق الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وأمر المؤمنين باتباع سننه والسير على هديه ونهجه فقال قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال تعالى أيضا وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا اتقوا الله عباد الله حق تقوى وراقبوه في السر والعلانية قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ishimwe ikuzo n'ibisingizo byiza kandi byuzuye bikwiye Allah subhanahu wa ta'ala we ukwiye gusengwa nta kindi abangikanywa nacyo na kimwe Allah subhanahu wa ta'ala we wohereje intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akamuha ubutumwa bwuzuye kandi akaba ari n'umurongo utunganye usobanutse mu ngeri zose. Ndetse Allah subhanahu wa ta'ala akaba yarategetse abayisilamu, yategetse abemeramana gukurikiza imigenzo n'imigenzereze y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu buzima bwacu bwa buri munsi. Imana ndetse gukurikira intumwa y'Imana nicyo kimenyetso yatweretse cyo kuba umuntu akunda Imana koko. Nuvuga ngo gukunda Imana kwacu ikibigaragaza umunzani bipimirwaho ko dukunda Allah koko nuko dukurikira imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imana iravuga iti qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Imana irabwiye intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ikamubwira iti bwira abantu ubabwira uti niba koko mukunda Allah nyabyo by'ukuri fattabi'uni ngo nimunkurikire njyewe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bivuga ngo gukunda Imana nyabyo ikimenyetso cyabyo n'umunzani wabyo ni ukuba dukurikira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imana iti rero babwira uti niba koko mukunda Allah nimunkurikire, uwo ni intumwa y'Imana tuyikurikire. Yuhibbukumullah, namwe Imana izabakunda. Wayaghfir lakum dhunubakum, kandi Allah azababarira ibyaha byanyu. Wallahu ghafurur rahim, kandi Allah ni nyirimpuhwe nyirimbabazi. Nanone Imana irongera ikadutegeka gukurikiza imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imana ikavuga iti wama atakumur rasulu fakhudhuhu. Imana iti ibyo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ibazaniye, ibyo ibagejejeho, ibyo ibategetse ni mubikurikire mubyakire. Wama nahakum anhu fantahu, kandi ibyo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ibabujije ngo ntimuzakore ibi n'ibi, mwitware gutya na gutya, mwirinde ibi n'ibi, Imana iti fantahu, ibyo muzabireke. Bavandimwe wa Islam, gukurikira imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu buzima bwacu bwa buri munsi, mu byo dukora byo kwiyegereza Imana bitandukanye, iryo ni itegeko umwemeramana wese asabwa kubahiriza. Ayyuhal mu'minun, fa inna min hadihi sallallahu alayhi wa sallama fi dafni amwati al-muslimin nahyuhu عن الكتابة على القبور وتجصيصها والجلوس عليها والبناء عليها.
كما ورد ذلك في حديث جابر ابن عبد الله رضي الله عنه أنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجصص القبر وأن يقعد عليه وأن يبنى عليه رواه مسلم في صحيحه وفي رواية عند الترمذي والذي صححه الألباني أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يجصص القبر وأن يكتب عليه وأن يبنى عليه وأن توطع bavandimwe islam nanone no mu migenzo dutegetswe kubahiriza mu migenzo twahawemo umurongo n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu bihe byo gushyingura abacu bitabye Imana birumvikana yuko ntabwo idini yaba yaracecetse ku kibazo kirebana no gushyingura abantu nkuko dufite umurongo kuva umuntu yavutse umwana yavutse akorerwa ibi akorerwa hakika umwana yitwa izina ryiza umwana akorerwa imigenzo itandukanye idini yacu yadutegetse yaduhamagariye no mugupfa rero ntabwo idini yacecetse hari umurongo yaduhaye tugomba kugenderaho by'umwihariko mu gihe cyo gushyingura abantu bacu bitabye Imana hariho umurongo w'ibyo tugomba kubahiriza cyane cyane yuko idini y'uwisilamu icyo ngicyo yacyitayeho ndetse igitangaho ibisobanuro bihagije cyane ko umuyisilamu ntago yikorera ibyo atekereza we ku gitike ikindi nanone tugomba kumenya nuko buriya mu marimbi aho abantu bashyingura habera imihango itandukanye cyane ishobora no kurengera ikaza kugwa mu mbago zo kubangikanya Imana subhanahu wa ta'ala ndetse buriya ibangikanya Imana rijya gutangira muri yisi ryatangiriye ku bantu bitabye Imana abantu bapfuye ari beza hanyuma barigendera bava kuri yisi abasigaye shaytan irazibwira abantu iti mugomba kugenda mugakora ibishushanyo byabari abantu bapfuye mukabibaza mukabishyira mu ishusho yabo hanyuma mwarangiza mubishyire kumva zabo mubishyire ni wanyu mujye mubyibukiraho ibikorwa byiza bakoraga ni muzajya mubibuka muzajya mubikora namwe murusheho gutera ikirenge mu cyabo abo ngabo babikora gutyo ibintu barabishyiraho ngaho barabishushanya bakajya bibukiraho aho ngaho ikibazo niho cyari gitangiye abakoze ibyo ngibyo bazi n'impamvu babikoze bararangira nabo ku isi barapfa bava shitani rayibwira abandi baje ari bashya batazi ibyo ari byo irabwira iti biriya bishushanyo mubona nizo mana z'abakura mbere banyu basengaga hakadha waqashirku fil ard uko niko shiriki no kubangikanya imana no gusenga ibindi bitari imana byatangiye kuri isi murumva ko byatangiriye mu kigeragezo cy'abantu bitabye imana abantu bitabye Imana rero niyo mpamvu idini y'uwisilamu nago yaba yaracecetse nta nubwo idini y'uwisilamu itwemerera gukabiriza ibintu umuntu witabye Imana icyadukeneyeho ni ukumuherekeza neza tukamushyingura igikomeye cyane kurusha ibyo tukamusabira kuri Allah subhanahu wa ta'ala mu rugendo rukomeye abatangiye urugendo narwo twemera mu myemerere yacu yuko rutaba rurangiye ahubwo hari ubundi buzima atangiye harimo kubazwa harimo ibibazo ari ubazwe mu mva azakomeza kandi kubazwa no kuremererwa ndetse niba ari umuntu mwiza bitangirira hariya mu mva niho atangira kubona ineza ye ndetse niba yari umuntu mubi nabyo bitangirira hariya mu mva rero bavandimwe wa Islam gushyingura ntabwo ari ikintu gikwiye kuremerezwa ngo kirenge igikenewe ndetse n'inyungu tugomba kuvanamo twebwe basigaye mu murongo rero idini y'uwisilamu yatanze nuko hari amabwiriza intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yerekanye mu gihe cyo gushyingura abayisilamu bitabye Imana mu byo intumwa y'Imana yatubujije hari kwandika kumva icyo ni kimwe hanyuma watajisisul qubur gukotera imva ubwo kuri abaza bakazikotera bakazishyiraho ibindi bintu bitari igitaka mu bintu ibyo ari byo byose ibyo ngibyo ni ikizira mu idini y'uwisilamu ndetse intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam nanone ikindi yabujije kwandika kumva hari kuyikotera cyangwa se kuyisiga ibindi bintu by'ibikoresho byo kuyubakira hari ukuyubakira bisanzwe bitari gusa kiriya gitaka cyayivuyemo ibyo byose ni ikizira mu idini y'uwisilamu wal julusu alayha ndetse no kwicara kumva kwicara hejuru y'imva cyangwa se kuyitambuka ukayikandagira cyangwa se ukayikandagiraho ibyo byose ni ikizira mu idini y'uwisilamu nanone ibyo birimo guha agaciro umuntu kabone nubwo yari amaze gupfa ariko aho tumushyize tugomba kuhubaha
tukahaha agaciro ariko tudashyizemo gukabya birenze ariko tukahaha agaciro Imana sallallahu alaihi wasallam muri hadithi ya Jabir ibn Abdullah uno musahaba w'intumwa y'Imana Imana imwishimiye aravuga ati naha rasul sallallahu alaihi wasallam an yujassasa alqabr w'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yatubujije kuba twakotera imva imva nuvuga ngo imbere tukagira ibindi tuyubakiramo ndetse n'inyuma hayo haba imbere hari yadushyingura n'inyuma yayo nta kindi kintu muri Islam twebwe twemerewe gushyira kumva byaba imbere ndetse n'inyuma bivuga ngo mu Islam imva igomba kuba ari igitaka cyonyine nta kindi kintu kigomba kuba kiri kumva mu idini w'Islam intumwa y'Imana ari byo yarabibujije icya kabiri wa yuqada alayhi nano intumwa y'Imana yabujije kwicara kumva bisobanuye ko n'igihe tugiye gushyingura kirazira gukandagira hejuru y'indi mva kirazira kuyicaraho kirazira kuyitumaho yaba ibyoroshye cyangwa ibikomeye cyo ni kimwe mu byaha bikomeye mu idini w'Islam intumwa y'Imana none wal julusu alayha yabujije kwicara kumva wal bina alayhi ndetse no kuzubakiraho ibindi bintu tumaze gushyingura bivuga ngo iya mbere ibuza gukotera imva imbere tugashyiramo ibindi bintu ibyo ni ikizira mu Islam hanyuma n'inyuma tumaze gushyingura kirazira ko twubakiraho ibindi bintu bitari igitaka kugisubizaho igitaka twavanye muri iyo mva icyo nicyo cyonyine dukora tukagisanza kumva ubwo bikaba birarangiye iyo niwo murongo w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaduhaye wal hadith rawahu al imam muslim fi sahihi wa fi riwayatin 'inda at-tirmidhi nanone indi mvugo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam intumwa y'Imana naha rasul sallallahu alayhi wa sallam an tajsis al qubur wal kitabati 'alayha wa an yubna 'alayha wa an tuta wa fi riwayatin wa an yuzada 'alayhi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yabujije gukotera imva kuyikandagira kuyandikaho ndetse no gufata igitaka kivuye ahandi cyangwa ibintu bivuye ahandi tukabyongera kuri iyo mva bivuga ngo imva iyo tumaze kuyicukura tumaze gushyingura umuntu wacu dusubizaho cya gitaka cyayivuyemo tukagisanza ndetse intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam nta nubwo yatwemereye ko imva dushobora kuyongeraho ibindi bintu ngo tuyitumbagize tuyigeze hejo ibyo ngibyo ni kizira mu idini w'Islam aya ni amategeko y'idini w'Islam ويحرم الجلوس على القبر والوطوء عليه والوطي عليه والاتكاء عليه وكذا قضاء الحاجات بين القبور فعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لان يجلس احدكم على جمره فتحرق ثيابه فتخلص الى جلده خير له من ان يجلس على قبر رواه مسلم intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam iravuga iti ngo kuba umwe muri mwebwe yakwicara kumva cyangwa se akayikandagiraho ngo kuba umwe muri mwebwe yakwicara kugishirira kuba umwe muri mwebwe yakwicara kwikara ryaka cyangwa igishirira ngo akacicarira kikamutwika kikanagera imbere kigatwika imyenda kikagera no ku mubiri we ku ruhu intumwa y'Imana ivuga ngo ibyo nibyo byoroshye kurusha kwicara kumva ukayikandagiraho cyangwa ukayicara ibyo ni bigaragaza yuko imva ifite huruma ifite agaciro kayo ndetse tugomba kubahiriza nk'abayisilamu bavandimwe bayisilamu rero bimaze kugaragara yuko hari bamwe mu bayisilamu bagera ku marimbi bagakora ibikorwa bidakwiye bitandukanye ibikorwa bimwe na bimwe bigera ku mihango yo kubangikanya Imana subhanahu wa ta'ala ndetse hari aho ubuhamya twa abantu bagiye banabwirwa hari n'abantu bajya hariya kumarimbi bakajya gukorera ibikorwa binateye isoni bindi harimo abajya kwiyuhagirirayo bababwiye ngo nujya kwiyuhagira mu marimbi ngo wende uzabone ibi nibi ibyo ni ukubangikanya Imana subhanahu wa ta'ala ikintu wavanda mu marimbi wagiye kwiyuhagirira ubwo urumva ari igiki hari abandi byagaragaye bajya kubagira y'amatungo runaka ibyo byose ni mihango y'ibangikanya Imana kandi ibyo ni ubuhamya bw'abantu barinda ariya marimbi nyuma yaho rero bigaragaye ko hari abayisilamu bakora ibikorwa bitandukanye ku marimbi bigamije binyuranyije binarengereye imyemerere y'idini y'uwisilamu abandi uratekerezaho umuntu wacu yitaba imana hanyuma kumushyingura tukajya gushyiraho ibimenyetso n'amabara by'amakipe yafanaga ngira ngo mujya mubibona murumva aho tuba tugeze rimwe na rimwe bavanga abayisilamu hari n'igihe tuvuna n'abamenyi bacu
ngo bagire icyo babivugaho ibyo urumva bikeneye kumumenya za kubivugaho kuvuga ngo umuntu yitabye imana yafanaga ikipe yiniyi hanyuma ukagenda kumva ugashyiraho ibimenyetso by'amabara y'ikipe yafanaga wowe ku giti cyawe wumva ibyo byamumarira iki umuntu witabye imana iyo ni sadaka umutangiye ni ituro ryiza umutangiye ngo rizamufashe imbere y'imana subhanahu wa ta'ala izo kipe yafanaga kuzijyana mpaka kumva ye urumva bimaze iki wowe nk'umuntu wemera imana urumva bimufasha iki witabye imana intumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam icyo yatubwiye ni ugutangira sadaka abantu bacu tukabatangira ibikorwa byiza birambye bizakomeza kubafasha imbere y'imana subhanahu wa ta'ala ndetse no kubaherekeza muri ruriya rugendo rukomeye baba batangiye ibyo ni byo bifitiye umuntu akamaro kamutangira sadaka mwubakira umusigiti ugire hiniya yuko umusigiti ari umubyeyi wawe cyangwa umuvandimwe wawe cyangwa umwana wawe ibyo ni byo bifite akamaro cyangwa umukorera igikorwa icyo ari cyo cyose cya sadaka ugire niya ujya aho bari kubaka ibikorwa byiza uvuga uti Imana iki gikorwa ngikoreye umubyeyi wanjye iyo niya irahagije kuba Imana yamwakirira ibikorwa amukorera na nyuma yo gupfa kwe ariko bavandimwe w'Islam birababaje kuba tugeze kuri urwo rwego hanyuma ugasanga abantu bari kujya impaka ndetse hari nabibutswa ahubwo bakagaragaza yuko ibyo ngibyo ni ugukabya mu idini bijye ntagara ugukabya ahubwo no murongo w'idini ya Islam rero bimaze kugaragara gutyo niyo mpamvu ubuyobozi bw'umuryango w'abayislamu Rwanda Muslim Community nk'urwego rushinzwe kubungabunga imyemerere y'idini ya Islam buriya ikintu cyose kigira ukirebera n'idini nayo ntago ibaho gutyo itagira ubuyobozi kuva ku gihe cy'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yari ifite niyo muyobozi wayoboraga abantu nyuma ye haza abakhulafa bayobozi b'abasahaba bayoboye ubuyisilamu nyuma yaho buri umma igira ubuyobozi bwayo nyuma yo kugaragara yuko rero hari ibirengera ibinyuranya n'amategeko ndetse ubuyobozi bushingiye ku bubasha buhabwa n'amategeko yo kurengera imyemerere y'idini w'Islam n'ubusugire bwayo nk'uko ubuyobozi busanzwe buturebera muri gahunda zitandukanye z'idini nk'uko igihe cyo gusiba kigera bakatubwira tugasiba igihe cyo kujimaka cyagera bakatubwira bati kujimaka birageze n'ibindi bikorwa byiza bitandukanye ubuyobozi buduhamagarira bagatora zana bati swala irageze tukaza gusara no muri ibyo ntago ubuyobozi bwawe bona ngo burebere buceceke bugomba kugira icyo bugira umurongo bwibutsaho abayisilamu uwo murongo rero ushingiye ku bubasha butangwa n'amategeko agenga umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ndetse n'amategeko y'igihugu agenga imikoreshereze n'imitunganyirize y'amarimbi kubera ko hari itegeko rishinzwe gutanga umurongo nanone w'imikoreshereze y'amarimbi itegeko nimero 11 2013 ryo kuwa 11 z'ukwa gatatu mwaka 2013 cyane cyane mu ngingo yaryo ya 9 iteganya ivuga ngo mu gushyira ibimenyetso kumva hagomba kwitabwa ku mihango y'amadini yemewe na leta adashyigikiye ibirango kumva zayo adashyigikiye ibimenyetso kumva zayo bivuga ngo leta yemera yuko abantu bashyira ibimenyetso n'ibirango n'uburyo babitunganya uko bakira imva zabo uko bazitunganya ariko buri wese hakitabwa ku myemerere ye ubwo niba ari imyemerere itabyemera ubwo bari muri uwo murongo bagomba gukurikiza uwo ngo natwe rero ntago imyemerere yacu y'idini w'Islamu yemera kubakira irimbi nkuko byasobanuwe mu mvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam niyo mpamvu rero ubuyobozi bukuru bwa Rwanda Muslim Community mu itangazo ryo kuwa 31 z'ukwezi kwa mbere 2022 hashize iminsi mikeya nk'iminsi 10 iryo tangazo risohotse muri bazaba imamu w'imisigiti muzarisome ririmo ingingo nyinshi zitanga umurongo ngenderwaho ugomba gukurikizwa muri gahunda y'amarimbi y'abayisilamu ikigamijwe no kwirinda kunyuranya n'amategeko y'Imana mu byo dukora no kutwibutsa umurongo mwiza tugomba kubahiriza mu gihe dushyingura abacu bitabye Imana ubwo rero iryo tangazo ryashyizweho umukono na nyakubahwa mufti w'u Rwanda rikaba rikubiyemo ingingo zitandukanye zidufasha gukora neza icyo gikorwa kugira ngo tugihuze n'amategeko yacu y'idini w'Islam mu bikubiyemo rero ntago ndi buvuge byose ariko navuga imirongo migari gusa ubundi bigiye birimo ibisobanuro muri iryo tangazo n'inyandiko twese dushobora gusoma tugasobanukirwa ibikubiyemo rero hari ibigaragaza imiterere y'imva yemewe mu marimbi y'abayisilamu ndetse n'ibipimo by'imva ngo ruvango imva igomba kuba inganite byose birimo muri iryo bwiriza
hanyuma hagati y'imva n'indi hagasigaramo intera ya indi dufasha gukandagiramo aho guhagarara igihe dushyingura umuntu kugira ngo tutaza gukandagira kuri yamva tukagwa muri cyacyaha turashishikarizwa nanone kwita uko umurambo w'umuntu wacu witabye Imana tuwutegura ibyo tumukorera byose biri muri iyo nyandiko hanyuma harimo nanone uburyo bwo gushyingura dushyingura gute tubigenza gute bigenda gute hanyuma harimo imyitwarire ikwiye kuranga abaje gushyingura iyo tugiye hariya kumarimbi nanone hari imyitwarire dusabwa hanyuma rero harimo ibikorwa bikurikira bibujijwe mu idini w'Islam mu gihe cyo gushyingura ibyo bikorwa byavuzwe muri iyo nyandiko ariko kubera ko ari ngombwa nibura ko icyo twagitahana uyu munsi ibyo byo turayibibutsa nabwo mu ncamake ibyo bikorwa rero bibujijwe mu gihe cyo gushyingura mu marimbi y'abayisilamu nibi bikurikira icya mbere birabujijwe kugira indi mihango iyo ariyo yose tujya gukorera ku marimbi nyuma yo gushyingura umuntu icyemewe ni ugusura marimbi na nyuma yaho nta kibazo ku bagabo hanyuma bakajya kumusomera idua yaba uwo muntu wawe cyangwa se n'abandi muri rusange bashyinguwe aho ngaho uwo ni umugenzi w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nanone indi mihango rero yindi twavuze abajyayo kubagira y'amatungo abajyayo kwiyuhagirirayo abajyayo gukorera ibikorwa bitandukanye ibyo ni ikizira ni imihango y'ibangikanya mana ntago bikwiye umuyisilamu ikindi nanone birabujijwe nanone gukandagira kumva cyangwa se kuyicaraho igihe turi gushyingura kirazira ko wakandagira kumva cyangwa ukayicaraho cyangwa se kuyitumaho byaba ibyoroshye cyangwa ibikomeye birabujijwe kubakira imva mu buryo ubwari bwo bwose twari twabivuze byaba imbere mu mva cyangwa inyuma tumaze gushyingura ibyo ni ikizira mu idini y'uwisilamu birabujijwe kwandika kumva ikintu icyo ari cyo cyose gushyira kumva ifoto y'uwitabye Imana ngo dushyireho ifoto ye ubwo dutangiye kujya mu murongo w'umutuku hari igihe azaza abandi iyo foto bayisobanura ukundi niyo mpamvu nago byemewe ko tujya gushyira ifoto kumva tugaragaza ifoto y'uwitabye Imana ndetse na biriya byo gushyiraho ibimenyetso amakipe bafanaga ibyo byose birabujijwe mu marimbi kujya kuzanamo ibikorwa nk'ibyo ngibyo nanone ntago byemewe ko abagore bajya gushyingura idini w'Islamu niko ibiteganya ariko abagore bemerewe kwifatanya n'abandi mu gusabira uwitabye Imana muri salatul janaza igihe tugiye kumusabira byaba mu rugo ndetse no kumusigiti ibyo n'uburenganzira bwabo nta kibazo kirimo ikindi nanone muri uwo murongo nanone harimo kutugira inama ku buryo bwiza bwo gukora ikiriyo gukora ikiriyo nacyo kiri mu bintu bimaze guhindura ishusho bimaze guhinduka umutwaro wundi ku bantu bagira ibyago rimwe na rimwe abantu bakagira ibyago natwe tukajya kubongereraho uburemere bundi nyamara ibyo ni ukunyuranya n'umurongo w'idini yacu y'uwisilamu ahubwo idini y'uwisilamu iteganya nk'uko biri no mu muco mwiza w'igihugu cyacu kuyagira abagize ibyago ariko mu idini yacu birimo cyane niyo mpamvu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ubwo Jafar yapfaga intumwa y'Imana yabwiye umuryango yabwiye abayisilamu irabwira iti isna'u tu'aman isna'u li ali Jafar tu'aman faqad asabahum ma yushghiluhum intumwa y'Imana iravuga iti Jafar amaze kwitaba Imana intumwa y'Imana yabwiye abari bahari yababwira iti ntimwibagirwe muzirikane kujya gutegurira abantu mu muryango wa Jafar amafunguro mubabe hafi muri iki gihe ngo kuko bagize ibyago bibibagiza kwiyitaho no kwitekerezaho gutekereza ibyo guteka no kurya n'ibindi ubwo urabona ko twebwe ahubwo ubuye dushaka gutwara ikiriyo turi gucurika ibintu ahubwo ntabwo twebwe dukwiye abantu bandi tujya kuremerera umuntu wagize ibyago cyangwa umuryango wagize ibyago nubwo babishoboye ntago ari ikibazo cy'ubushobozi ariko ntago biri muno mu bupfura yuko ari twebwe ahubwo tujya kubabera umuzigo n'umutwaro ahubwo ni twebwe twagakwiye kubaba hafi niba ugiye no kukiriyo ukagira icyo ujyana wa muryango ukawuba hafi ibyo ngibyo ikiriyo kiremewe nta kibazo kirimo abantu gukora ikiriyo bakaba hafi ariko nanone ntibitubuze gukora akazi kacu ugende gukora ikiriyo ntago bivuga gusa kujya kuguma ahantu
ahubwo ikigamijwe ni ukubaba hafi muri icyo gihe bafite akababaro, cyane cyane intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yari igamije kugenda bakabaha ukuboko ko kubihanganisha, bakabwira amagambo yo kubihanganisha. Kubaganiriza ntabwo ari bibi, kubaba hafi ntabwo ari bibi, ariko tukirinda kubihindura yuko noneho ariko tugiye kujya mu buzima bwacu bwa buri munsi. Abantu ahubwo bajye mu mirimo, bajye bahagera, babaganirize, babahumurize, babamara irungu. Ibyo ni byiza, birabafasha, ariko tukubahiriza za ndangagaciro zindi z'idini yacu, cyane cyane kubaba hafi mu buryo bwo kubategurira uburyo bw'imibereho muri icyo givuga ngo ntago rero dukwiye kujya kubera umutwaro abagize ibyago, ahubwo ni twebwe dukwiye kujya kubaba hafi no kubafasha. Niba ari nayo mafunguro ahubwo turayajyana twebwe, ntago tujya kuvuga ngo abe ari bo batugaburira. Ibyo ngibyo nabyo ni umugenzo mwiza idini yacu n'umuco mwiza yadutoje, nk'uko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yavuze iti isna'u li ali ja'fari tu'aman faqad asabahum ma yushghiluhum, ngo mutegurire umuryango wa Jafari, muwutegurire amafunguro, muwube hafi muri ibi bihe bagize ibyago bibahuza, bibibagiza kwiyitaho no kuza kwibuka ibyo byose birebana n'imibereho yabo. Rero twebwe abagiye gusura uwo muryango nitwe tugomba kuba hafi, ntabwo ari twebwe tugomba kuba kubera ngo umuntu agire ibyago narangiza ari abantu bicaye aho ngaho avuga ati buse ndabigenza ne, isaha zirageze zifunguro kandi birumvikana koko, urumva bimubera ikibazo gikomeye cyane. Ariko nyamara uwo mugenzo tuwuzirikane, ahubwo umuntu uzajya ujya ahantu ajya agira icyo ajyana mu gihe tugiye gusura bariya abantu muri wa muco mwiza w'idini yacu y'Ubuyisilamu. Nanone mu buryo bwiza bwo gukurikira iyo, nanone tugomba kwirinda imihango yindi igaragara nkaho gukurikira iyo noneho bigira gusoza ikiriyo, nabwo bigiye kuba undi muhango nanone ntago bavandimwe w'Uyisilamu. Ibyo ni imihango ariko idateganyijwe mu idini y'Uyisilamu. Nta muhango ubaho witwa gusoza ikiriyo. Ubu gusoza ikiriyo nabwo byabaye igikorwa gikomeye cyane, urumva abantu bamaze iminsi aho ngaho, hanyuma no gusoza bigiye kuba ikindi kintu nanone kigiye kubamo ibindi biri busabwe, ugasanga bigiye kuba noneho igikorwa kindi kinyuranyije n'ishusho y'ibyari bigamijwe. Ibyo byose rero abantu tugenda tuzana uburemere mu bikorwa, nyamara ibyo ntago bikwiye. Nta muhango ubaho witwa gusoza ikiriyo, ibyo rwose ntago bikwiye kuvuna abantu ngo bibabere umuzigo ndetse n'umutwaro. Bavandimwe b'Abayisilamu, mu bindi dusabwa nanone muri iryo bwiriza, tugomba kwita ku isuku y'irimbi ryacu aho turi hose nk'Abayisilamu. Hari gahunda y'umuganda dusanzwe dukora ariko tugashyiramo imbaraga, hateganyijwe gushyirwamo imihanda hirya no hino ku buryo n'aya modoka itwaye imayita igeramo neza ikinjira, ntibibe ngombwa kongera guterura nanone umurambo, rimwe na rimwe bashobora no kugwa, imvura ishobora kuba yaguye, hagatunganywa neza. Ibyo tubizirikane, hanyuma hajyemo n'inzira tunyuramo kugira ngo biturinde gukandagira kuri zamva, kuko ni icyaha nk'uko twabibonye. Ubwo bivuga ngo hagomba kuba harimo inzira tunyuramo, bigomba gukorerwa rero uburyo bw'igishushanyo ku buryo haba ari ahantu heza hateguwe neza twese tukabigiramo uruhare. Ikindi, umutekano w'irimbi tugomba kuwuzirikana, cyane cyane yuko byagaragaye ko hari abantu baza gukoreramo ibikorwa bidakwiye. Umutekano w'irimbi rero nawe ni ngombwa cyane. Bavandimwe b'Isilamu, rero ibyo byose nuko ni umurongo mwiza twibutswa mu rwego rwo kurushaho gukurikiza no kubaha imyemerere yacu mu idini y'Uwisilamu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر فاستغفروا الله يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. بفان الاسلام دوسوزا نوكوبيبوتسا كوبها amategeko y'Imana, kubaha imyemerere yacu nkuko intumwa y'Imana Muhammad صلى الله عليه وسلم yadutegetse gukomera no kugendera no kubaha imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammad صلى الله عليه وسلم. أيها المسلمون اتقوا الله عباد الله واستنوا بسنة نبيكم تفلحوا وإياكم واتباع البدع والخرافات فالواجب عليكم اتباع السنة التي أوصى بها عليه الصلاة والسلام حيث قال فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين وسنة الخلفاء المهديين الراشدين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ
intumwa y'Imana yaravuze iti fa inna man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Intumwa y'Imana yaravuze iti uzabaho muri mwebwe uko ibihe bigenda bishyira imbere, bihe bigenda bishyira iherezo ry'isi, ngo uzabaho muri mwebwe azabona ibintu byinshi bitazwi mu Buyisilamu, azabona abantu barengera cyane ndetse bananyuranya ndetse no kutumvikana ku bigomba gukorwa kandi bifite umurongo mwiza. Intumwa y'Imana yavuga iti nubona rero abantu batangiye guta umurongo, ikizabafasha intumwa y'Imana iti falaikum bisunnati, intumwa y'Imana iti muzakomere ku migenzo yanjye, ntimuzarengere umurongo w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sunnati alkhulafa'i almahdiyina arrashidin, ngo kandi munakomere ku migenzo y'ababa khulafa, babandi bayoboye ubuyisilamu, umurongo badusigiye Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali radiyallahu anhum, umurongo wabo badusigiye nawo tuwukomereho kuko utanyuranyije, ahubwo ari uwo gushimangira umurongo w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Intumwa y'Imana iti muzakomeze, icyo nicyo kizabafasha kurokoka guta umurongo w'Imana subhanahu wa ta'ala. Intumwa y'Imana ikavuga tamassaku biha, mufate uwo murongo muwukomeze, niba ari ugushyingura twavuzeho uwo murongo muri uko gushyingura tuwukomeze, tuwuzirikane, tuwushikameho. Intumwa y'Imana iti wa'addu alayha bin nawajidh, mufatisha amenyo yombi uwo mugenzo, iyo migenzo muyikomeze, muyikomereho, ntimuzayirenze, ntimuzayirengeho. Intumwa y'Imana iti wa'iyakum wa muhdathati al-umur, kandi mugendere kure, mwirinde ibyaduka. Ibyo byaduka biri kuza mu marimbi yacu, tubyirinde, tubigendere kure, dukurikiza umurongo w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla dalalatin fi an-nar wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Intumwa y'Imana iti kuko ibyaduka byose ni ibihimbano, kandi igihimbano cyose mu idini kikujyana mu buyobe, kandi ubuyobe bwose bukujyana mu muriro utazima. Thumma sallu wa sallimu ibadallah ala al-bashir an-nadhir as-siraj al-munir لقد أمركم الله بذلك فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مغسوسة سبيرا مهورو إن هنا محمد صلى الله عليه وسلم موكي ما نبيت جسفوكتي مبجوكري الله سبحانه وتعالى أها أمهورو إن هنا محمد صلى الله عليه وسلم دتسين با ملائكة وكم سبيرا مهورو نمجيشا بس سبير إن هنا محمد صلى الله عليه وسلم إيمان التنامي أبيم إيمانا نمسبيري أمهورو نمجيشا إن هنا محمد صلى الله عليه وسلم إن هنا إيمان نيتي من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرة إن هنا إيمان تي ومن سبيرا مهورو إنشورو إمغي Imana iyamuha inshuro icumi. Nanone intumwa y'Imana iti akthiru alayya min salatikum yawma aljuma fa inna salawatikum ma'rudatun alayya. Intumwa y'Imana iti mujye munsabira cyane ku munsi wa ijuma, kuko ubusabe bwanyu Imana insubiza roho yanjye, umuntu nsubiye unsabiye wese nanjye nkikiriza indamutso ye. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون بكر عمر عثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك الكريم وتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصرهم بنصرك وايدهم بتأييدك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على نبينا محمد وآله وصحبه والحمد لله رب العالمين.